kubashimira kandi mbayikaze kuri Mukreative. Nge nitwa Mr. Sam. Uyu munsi reka turebere hamwe isomo rijyanye n'ukuntu ushobora kwivurira inkoko zawe ukoresheje imiti ikomoka ku bimera, kandi ni imiti ushobora kuba wakwikorera ku giti cyawe wowe nk'umworozi muto ushaka kwiteza imbere. Mu by'ukuri ufite kumenya ibi byatsi byagufasha kuvura izi ndwara zigiye zitandukanye. Mu by'ukuri hari indwara nyinshi cyane ushobora kuvura zishobora kugutera igihombo ubworozi bwawe bw'inkoko, ariko nyuma yo kureba iyi video mu by'ukuri izi ndwara uramenya uburyo wazivura ukabasha gukemura bimwe mu bibazo by'uburwayi byateraga ubworozi bwawe, urugero nk'indwara z'umuraramo n'izindi tugiye kukubwira. Wayikaze kuri Mukreative. Nge nitwa Mr. Sam. Niba utarakora subscribe, uyu ni umwanya wo gukora subscribe. Wayikaze. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe isomo rijyanye n'ikimera bita igikakarubamba. Igikakarubamba ni ikimera mu by'ukuri cyagufasha kuvura indwara nyinshi zitandukanye mu bworozi bwawe bw'inkoko, ugasanga umusaruro wawe uriyongereye. Igikakarubamba ni umuti mwiza cyane. Iri ni ryo somo tugiye kwigaho uyu munsi mu bworozi bw'inkoko. Igikakarubamba rero kigira ubwoko bubiri. Hari igikakarubamba cy'ikigore ndetse n'igikakarubamba cy'ikigabo. Ibi byose birakoreshwa. Igikakarubamba cy'ikigore kigira amababi magufi, mu gihe igikakarubamba cy'ikigabo kigira amababi maremare. Igikakarubamba gifite ubushobozi butandukanye bwo kuvura indwara zitera ubworozi bw'inkoko, kandi izi ndwara zikaba ari indwara zazengereje abantu benshi cyane. Dore urugero rwa zimwe mu ndwara zishobora kuvurwa n'igikakarubamba. Urugero nk'indwara y'umuraramo, ugikoresha mbere y'uko iyi ndwara ifata ubworozi bw'inkoko zawe. Indwara ya kabiri ni indwara ya guhitwa iby'umweru. Indwara ya gatatu ni indwara yo kubyimba umutwe no kunanirwa guhumeka. Indwara ya kane ivurwa n'igikakarubamba ni indwara yo guhitwa iby'umuhondo. Izi rero ni zimwe mu ndwara zivurwa n'igikakarubamba, kandi nk'aborozi b'inkoko murabizi ko izi ni indwara zikunze guteza ibihombo aborozi benshi cyane. Dore uburyo ushobora gukoresha igikakarubamba ukavura izi ndwara mu bworozi bw'inkoko zawe. Igikakarubamba kandi gifite ubushobozi bwo kongera ubudahangarwa bw'inkoko, ugasanga byibuze inkoko ku kigero cya 50%, ubudahangarwa buriyongereye cyane. Aka kantu ndagira ngo ukamenye neza. Igikakarubamba mu gihe ugikoresheje mbere y'uko indwara zigera mu bworozi bwawe bw'inkoko, gishobora kongera ubudahangarwa kugera ku kigero cya 50%. Mu buryo wakoresha igikakarubamba rero ni ubu bukurikira. Fata ikibabi cy'igikakarubamba cyangwa se ibabi ry'igikakarubamba, ukureho umubiri w'inyuma usigarane umushongi w'imbere ufite ibara ryirabura. Yes, mbabariye gato. Ubu ni uburyo ushobora gukoresha igikakarubamba uvura ubworozi bwawe ndetse uvura inkoko zawe indwara zitandukanye. Icya mbere, fata ibabi ry'igikakarubamba ukureho umubiri w'inyuma, nagaho k'inyuma kameze nk'agasashe ugakureho, usigarane umushongi w'imbere usa n'urubura, umushongi w'umweru. Nyuma yo gukora ukaragaho k'inyuma kameze nk'agasashe, uzasigarana umushongi w'imbere usa n'umweru. Hanyuma uwo mushongi uzawukoroga neza, uvange neza, hanyuma ukuremo mililitiro hagati ya 15 na mililitiro 20, uzivange na litiro 5 z'amazi, hanyuma ugaburire inkoko zawe byibuze nk'inkoko 90 ku munsi mu gihe ufite ubworozi bwinshi cyane. Hanyuma yo kugaburira ayo mazi, uzigaburire n'andi amazi asanzwe nyuma yaho. Byumvikane neza. Hanyuma ushobora no gukoresha ubu buryo uvura inkoko zikurikira bitewe n'uburyo inkoko zawe zingana. Ariko icy'ingenzi nizere ko izi procedure muzumvise neza. Uzafata ibabi ry'igikakarubamba ukoreho umubiri w'inyuma,
usegerane umushongi w'imbere ukoroge neza ukoreshemo mililitiro hagati ya 15 na 20 uvangemo litiro 5 z'amazi hanyuma ugaburire inkoko zawe nyuma yaho uzigaburire amazi asanzwe ikindi mu gihe ufite ubworozi bwishe bw'inkoko ushaka kuvura ushobora gufata amababi hagati ya 3 na 5 ukayakatamo uduce dutoya amababi y'igikakarubamba ndabizi ko igikakarubamba mwese murakiza hagati y'amababi 3 na mababi 5 ukayakatamo uduce dutoya hanyuma ukavanga na litiro 10 z'amazi meza ukabirekera hamwe mu gihe cy'amasaha agera kuri 12 hanyuma ukayungurura neza ugahereza inkoko zawe mu gihe cy'iminsi iri hagati y'itanu n'irindwi ibi bikagufasha kuvura zimwe mu ndwara twavuze hejuru ubu ni ubundi buryo ushobora gukoresha mu gihe ufite ubworozi bw'inkoko bwishi cyane ufite inkoko nyinshi hagati y'amababi 3 na 5 ukakatamo duce ukavangamo litiro 10 z'amazi ukabirekera hamwe mu gihe cy'amasaha 12 hanyuma ukayungurura neza ugahereza inkoko zawe mu minsi iri hagati y'itanu n'irindwi ibi rero byagufasha kuvura zimwe mu ndwara twavuze hejuru zirimo nk'umuraramo guhitwa iby'umweru kubyimba umutwe kunanirwa guhumeka guhitwa iby'umuhondo izi ni indwara zitera igihombo aborozi benshi b'inkoko mu gihe ukoresheje uburyo tumaze kuvuga rero izi ndwara zose urazivura ugasanga ubworozi bwawe bumeze neza cyane so ndabashimiye cyane rero njye nitwa Mr. Sam niba ukeneye kumenya byinshi kineye kumenya amasomo azagufasha kwiteza imbere mu mushinga ubworozi bw'inkoko kora subscribe ikindi utwandikire muri comment ndabakunda cyane.